inshuti bakundwa bongera kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu. Isabato nziza kuri mwese, ni akanya k'igiciro gakomeye, akanya tuba tubonye ko kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana. Mu minsi ishize nari nagize rwose akabazo gatoya ko katumaga ntashobora kugira kugaruka ngo duhita twongera dukomezanye kwiga, kuko nari nagize akabazo ka grippe, ariko Imana yabirangije meze neza. Ubwo rero nkaba ngira ngo ngaruke rwose dusubukure ibyigwa byacu twatangiye. Tumazemo igihe ubutumwa bw'amarayika batatu, ubutumwa buheruka, amateka y'isi cyangwa se amateka y'itorero. Ubutumwa bw'amarayika wa gatatu nibwo twari tugezeho. Twabonye ubutumwa bw'amarayika wa mbere, ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, ubutumwa bw'amarayika wa gatatu nibwo twari tugezeho nk'ukuri kw'igihe tugezemo. Ariko muri uko kuri kw'igihe tugezemo, nk'uko nabibaberetse ku mbonerahamwe ubushize, nagerageje kubereka taburo nini cyane iriho ubwo butumwa bwose rero n'ubwo butumwa bw'amarayika batatu, kugira ngo dushobore kuba twareba neza, turebe ahantu duhagaze uyu munsi. Akanya rero nshatse kugira ngo nihutire, kuko ndi kubona amateka rwose ari kugenda aca amarenga cyane, isi iri kugenda ducira amarenga ku bintu byinshi cyane. Nashatse kugira ngo nihutire kubereka ikintu kimwe, nashatse kucyita, kuko nashatse kucyita itangazo. Nabuze reka nyita itangazo, ikintu batazi ko ntabwo ari ukuvuga ngo ni gishyashya, ahubwo kuri bamwe ni ikintu bamenyereye, ahubwo uretse ko bose batashoboraga kugihuza n'igihe turimo, kugira ngo basubire kubavuga bati cya kintu nk'uko twabwiwe, dore ngiki igihe cyacu kirageze. Ibyo rero nashatse kugira ngo turebe hamwe n'icyo twita ikimenyetso cy'inyamaswa tubona mu butumwa bw'amarayika batatu. Ubutumwa bw'amarayika wa gatatu buduhamagarira kwirinda inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Igishushanyo cy'inyamaswa cyangwa se n'igishushanyo cy'inyamaswa. Igishushanyo cy'inyamaswa, ndagira ngo tubyitondere, dushobore gusobanukirwa n'icyo Imana yatubwiye kuri ibyerekeye n'igishushanyo cy'inyamaswa. Noneho tugerageze kongera kureba kuri ya mbonerahamwe yacu, turebe neza aho icyo kintu kiri. Mbere yuko dutangira, mureke rero twishyire amaboko y'Imana, kugira ngo abamarayika batube hafi, baze badusobanurire, baturusheho gusobanukirwa. Tuzirikane amagambo atubwira ngo Imana niyo nanone ishyira muri twebwe ubushake bwo gukunda ibyayo, inyota yo gushaka gusobanukirwa, ndetse iyo nyota yamaze kutugeraho, ngo twebwe ubushake n'uduguye tubwemeye, icyo gihe nibwo Imana igira ite, iyo iduha ibindi byose dukeneye, bigatuma turushaho gutera intambwe. Muko rero bene data, mwe munkurikiye, ndi kubabona muri kunkurikira kuri Facebook. Ubwo ndabaramukije, mureke rero twishyire amaboko y'Imana rwose, dusabe Imana ituyobore, kandi amuha muri musengera umutima yanyu, kugira ngo uyu mwanya twumve ibyerekeranye n'iki gishushanyo cy'inyamaswa, tugifate
nk'itangazo twahawe, ahubwo turebe noneho aho igihe tugeze. Nicyo nshatse kugira ngo akanya turebero hamwe, ntabwo nshatse kugira ngo dukomeze ibyo nk'uko twabiteguye kugira ngo dukurikirane, ahubwo mbonye ko iki kintu cyihutirwa, mureke tukirebeho, mureke rero twishyire amaboko y'Imana. Data wera Mana yacu, ushimwe kandi uhimbazwe kubw'ibyiza Mwami ugenera itorero ryawe, umucyo utuyoboramo utuma dushobora gusobanukirwa n'aho tugeze. Ibyo byose Mwami ubiherwe icyubahiro, ubiherwe icyubahiro, kuko nanone Data urukundo rwawe rurenga intekerezo zacu, rutuma twumva ko buri gihe cyose turi mu burinzi bukomeye, kandi turi mu bushobozi buva iwawe bushobora gutuma dushobora gutsinda ibitugerageza. Ndagutabaje umwanya muri aka kanya, uze ngo utwereke neza, dusobanurire, turusheho gusobanukirwa n'ubutumwa bwa marayika wa gatatu, ukuri kw'igihe tugezemo, ubwo Mwami utubwira kwirinda inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ndakwinginga kugira ngo Data igishushanyo cy'inyamaswa nshatse ko turebaho muri makeya, nawe ne Data ari wowe wahinyota, kandi n'ubushake bwawe n'ubushobozi bwo gusobanukirwa ibyo byose, nabo ubwabo bafata umwanya wo gucukumbura ijambo ryawe Mwami, bashobora gusobanukirwa n'ibihe turimo, bityo bagira imyiteguro ikwiriye kugira ngo tuzashobore Data kuzaraganwa twese hamwe tugusanganira, uvuga ati ngabo bagaragu kuko bakoze ibikwiriye bazi baraganwa nawe. Yesu umucunguzi wacu, turabigushimira ku bw'umucyo duha, abamarayika batube hafi kandi bagumye kuturinda, turagusaba twinginga Data wera mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Nk'uko rero munari mbibabwiye mu kanya gatoya dutangira iki kigwa cy'ubutumwa bw'amarayika batatu, mwibuke yuko nababwiye tugitangira mu ntangiriro z'ubu, tugitangira rwose twabonye turabira by'itangiriro igice cya 3:15, aho Imana yari isezeranije umucunguzi. Uwo mucunguzi akaba yarabwiwe Adamu na Eva, ariko bakaba batari bazi iki. Twabonye yuko ntabwo bari bazi igihe umucunguzi wabo azazira, ntabwo bashoboye no gusobanukirwa n'icyo umucunguzi wabo ari kubakorera. Twabonye neza yuko umurimo uwo mucunguzi yagombaga gukora wahishuwe igihe ubwoko bw'Imana bwari buri hehe, bwari buri mu butayu. Twabonye ko ari iriya shusho Imana yaberetse mu buryo bw'ihema, ibereka umurimo Kristo agomba kuzakorera umunyabyaha kugira ngo amucungure. Ibimwereka muri iriya shusho y'ubuturo bwera. Noneho muri uko tubibona mu Kuva ku gice cya 25 ku murongo wa 8 n'uwa 9, ku murongo wa 8 Imana yabwiye Mose ngo nakore ubwo buturo kugira ngo noneho Imana izibane nabo. None yongere mubwire ati yitegereze ku murongo wa 9, avuga ngo yitegereze ubuturo bwo mu ijuru, ukore bumeze nkabwo, kugira ngo Imana yarigize ngo ibereke umurimo uwo mucunguzi azadukorera twe nk'abanyabyaha hano kuri iyi si, ukuntu azongera agahuza inyoko muntu n'Imana, mbese umuntu akagira akaba intungane. Muri uwo murimo Kristo adukorera, twabonye yuko hari umurimo urebana n'ahera n'umurimo urebana n'ahera cyane. Umurimo w'ahera twabonye ko ari umurimo wo kutweza kugira ngo dushobore kugaragara imbere y'intebe y'urubanza, ariyo ntebe y'urubanza irebana n'iki, n'umurimo ukorwa mu ahera cyane. None icyo cyari kibazwaga cyari cyo kuvuga ngo mbese ibyo bizaba ryari. Ibyo twabonye yuko ubuhanuzi bwa Daniyeli Imana yabutanze nabwo mu gihe kigeze, igihe cyari cyegeze cyabyo, irabwerekana kugira ngo yereke abantu ibimenyetso by'ibihe, ibabwire ati dore bya bintu bigiye bizabera, dore igihe bizabera. Twabonye yuko mu buhanuzi twabonye bwa Daniyeli igice cya ku gice cyaho cya 9
niho batwereka igihe iriya tariki y'umwaka wa 27 yerekanaga igihe Kristo azagira ate, igihe Kristo azatangira umurimo we, wa murimo ki wo kutweza, wa murimo urebana n'iki, urebana na bya bindi Imana yerekanye biri hehe, biri mu buturo bwo mu ijuru. Ni ukuvuga ngo umurimo wa Kristo adukorera wo kutweza, uwo murimo Kristo awudukorera n'ubundi mu ijuru. Ariko none icyo gihe uwo murimo Kristo yawudukorera wo kutweza, igihe cyawo cyagombaga kugera igihe kikavuga ngo igihe cy'umurimo kirarangiye, ahubwo nagiye kugira cy'umurimo wundi, umurimo w'urubanza ari wo wa nyuma. Muri uwo murimo w'urubanza twabonye ko ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14 ariko bwari ubutumwa nyine buheruka bwerekanaga iby'imyaka 2300, iby'imyaka 2300 byaduhaye indi tariki y'igihe umurimo wa nyuma gukorerwa, umurimo wa nyuma Kristo agomba kudukorera kugira ngo kuko noneho umurimo we uburarangiye. Uwo murimo twabonye yuko ubuhanuzi bwa uruheka rw'ubuhanuzi bwa Daniyeli bw'ibihumbi 2300 twabonye ko ibyo mwaka 2300 birangirana ryari n'umwaka w'1844. Twabonye ibyo twarebye neza mu butumwa bw'amarayika wa mbere, ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, n'icyo gihe nabwo bukavuga ubutumwa bw'amarayika wa kabiri aricyo gihe burangirira. Ndetse niba bwarakungiye kure ibyigwa twize mwigize gutanga mu gihe cyatambutse, hari ahantu rero twari twarabonye ibyerekeranye n'iby'imyaka 2520, urwo ruhererekane rw'imyaka 2520 narwo urwo ruhererekane rwaragendaga rukaduhekera ku itariki rukaduburura mwaka w'1844. Muri mwaka w'1844 niho mu byo twize neza ubutumwa bw'amarayika batatu twabonye ko aricyo gihe nyine igihe yarangira iki, aricyo gihe ubutumwa bw'amarayika wa kabiri burangira. Twabonye ko kiriya gihe burangiye nabwo hagiye gutangira iki, ubutumwa burebana n'ubuki na cya gihe cy'urubanza. Cya gihe cy'urubanza kikaba aricyo kiri kurana n'iki, n'ubutumwa bw'amarayika wa gatatu. Ubwo butumwa bw'amarayika wa gatatu mureke mbasomere amagambo nongere nyasubiremo kugira ngo tujye twinjira kuri rya tangazo nababwiye, kugira ngo dusobanukirwe n'impamvu iryo tangazo tugomba kuryumva. Ubu twabonye ko marayika wa mbere arangije umurimo we, hasi ho marayika wa kabiri. Reka dusome amagambo mu iturire mu byahishuwe igice cya 14 umurongo, reka duhere mbese duhere ku murongo wa 6 kugira ngo wa 6 kuko umurongo wa 6 n'uwa 7 bitubwira ubutumwa bw'amarayika wa mbere twabonye neza, mwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucirana urubanza kisohoye. Tubona ubutumwa bw'amarayika wa kabiri ari tubwira ibya Babuloni, noneho ubutumwa bw'amarayika wa gatatu butubwira iki, iby'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Tugere mu gihe dusoma amagambo twihuse. Ibyahishuwe igice cya 14 uduhere kuri umurongo wa 6, nk'uko nabwiye tubabwiye ko tugenda tubyiga, tuzongera tubisubiramo turushaho kubitsindagira, ariko ndagira ngo rwose twihutire kureba iby'iri tangazo kubera ko ibintu biri kugirushaho kugenda byihuta. Tuzongera tubigarukeho neza, reka dusome amagambo twumve icyo atubwiye. Ubutumwa bw'abamarayika batatu, ubwo butumwa bw'abamarayika batatu ari wo muburo uheruka, ari wo butumwa buheruka butegura itorero ry'Imana kwakira Kristo ugiye kugaruka. Nuko ngo mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru, afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Avuga ijwi rirenga ati, nimwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Ngo kuko igihe cy'urubanza kirasohoye. Icyo gihe cy'urubanza gisohoye ni ikihe? Cya kindi turi kubona muri bwa butumwa none bw'itangiriro igice cya 3 umurongo wa 15
turi kubwirwa ibyo bya mucunguzi, none aha ngaha turi kubona iki ibya wa murimo Kristo adukorera, uwo mucunguzi agomba kudukorera. Noneho bari kutubwira ngo igihe cyo kwezwa cya kindi gikorwa ahera kirarangiye, ahubwo noneho hagiye kugeraho iki igihe cy'urubanza. Twari twiteze ko agomba kuzadukora nanone mu murimo we, ari twigira mu buturo bwera, muri ya shusho y'ubuturo bwera. Igihe cy'urubanza none baratubwira ngo iki, baratubwira ngo kirasohoye. Kristo agiye kugira ate, agiye gukora wa murimo we wa nyuma urangira. Nyuma y'iki irangira ry'imbabazi zikaba zirarangiye, bikaba riraje. Hakaba nta mbabazi umunyabyaha yakongera kubona naramuka adagize ate, adakoze ibigomba gukorwa muri icyo gihe afite yasigaranye. Igihe kiragiye bakatubwira ngo iki, igihe cy'imbabazi kikarangira. None baratubwiye ngo mwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Washaka kuvuga ngo kuko igihe uriya mwaka w'1844 dore uregereje. Mwibuka ko aribwo butumwa Mireri yagiraga ate, nibwo butumwa Mireri yari kwigisha abantu abwira ati igihe nyabureka dore Kristo agiye kugaruka. Nubwo yabaga yibeshye ari kwibeshya kucyo umurimo icyagombaga gukorwa muri kiragiye, kuko hari byinshi ataragize asobanukirwa. Washaka avuga neza yuko buriya butumwa bwari bwaratanzwe mu gitabo cyo Kuva igice cya 25 kuri murongo wa 8, aho batubwira iby'ihema, ariyo ihema ritwereka umurimo Kristo dukorera. Ni ukuvuga ngo ibyo byari byarabihishe mu ntekerezo zabo, kubera ko icyo kintu cyari cyaragize gite, hari hashize imyaka myinshi cyane ukuri kwaraguye mu nzira, abantu batakiri mu ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwa marayika wa kabiri bwakurikiyeho twarabubonye neza. Aratubwira ngo marayika wundi wa kabiri akurikiraho agira ati iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga, nizo ruba ry'ubusambanyi bwawo. Ubutumwa bwa marayika wa kabiri ntabwo nigeze nshaka kugira ngo aya magambo yenda tugende tuyasesengure neza tujyamo uko bimeze, ariko n'ubundi tuzagira umwanya wo kuza, kuko ndumva tuzagenda tubura aho tuzabona ibyerekeye n'uku gusinda ibyo ari byo, izi nzoga izo arizo, ibyo tuzagenda tubigende tubisesengura. Ariko munyemerere twumve neza yuko gusa aha ngaha iyo batubwira ibintu by'inzoga mu buryo bw'ubuhanuzi, bakatubwira iby'inzoga, tuba twumva ko ari izo nyigisho z'ibinyoma. Baba batubwira iby'ubusambanyi, tukumva tugahita twutekereza wa mugore b'abakobwa cyangwa se b'isugi, babandi nanone batigeze bahura n'abo bagabo hirya hino. Ubusambanyi tubona batubwira iby'umugore wo mu gihe 17 batubwira umugore w'indaya. Aha ngaha naho twumva icyo batubwira, ni uko nyine mu ijambo ry'Imana itorero ntabwo uri gufite ko ryajya kwiyanduza no mu nyigisho z'ibinyoma. Aha nicyo gishaka kutubwira ko tuzabigarukaho kugira ngo tubitsindagire, cyangwa se mushaka ko umwana nabyumvise abandi bigisha nanone bagenzi banjye bashobora kuba baragiye bayibikora inyigisho nk'izi. Nizo mpamvu nabararikira rwose mukaba mwagenda mukagumya mukareba n'abandi ibindi byigwa byaba byaravuze kuri iyi ngingo. Abenshi n'ubu batari ubwa mbere mu byumvise, bizera ko ibintu bisobanukiwe neza. None kuri ingingo ya gatatu ariyo ndi gutsindagira, ari nubwo mbabwiye ngo ndashatse kwita nihutira. Atubwira ngo marayika wundi wa gatatu, marayika wa gatatu atangira ryari? Mu mwaka w'1844, kuko twabonye neza ko ubutumwa bwa marayika wa kabiri burangira n'uwo mwaka w'1844. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu no butangiye butubwira iki? Marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, uwo niwe uzanywa ku nzoga niyo mujinya w'Imana yiteguriwe idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa
n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama. Ku murongo wa 11 umwotsi wo kubabazwa kwabo ucumbika iteka ryose, ntibaruhuka ku manywa na nijoro, abaramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo. Abaramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo. Umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo, abo bose ntabwo bagira bate, ntabwo bagoheka, abo bose bashyirwaho icyo kimenyetso, baramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, ahantu ikintu cyo kuramya, abo nibo bagira bate, bashyirwaho ikimenyetso cy'iyo nyamaswa. None bakatubwira ku murongo wa 12, aho niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana kandi bakagira kwizera kwa Yesu. Niba yenda hari bamwe muri kunkurikira ngo karego mwumvise amagambo ari bwa mbere, ntabwo nawe ngendereye kugira ngo igicibwa gisobanure cyose, kuko n'ubundi cyafatane undi mwanya muremure. Munyemerere njye kuri iri tangazo. Iri tangazo ndi kubabwira ni ibirebana n'iki gishushanyo cy'inyamaswa. Ibi turebana n'iki gishushanyo cy'inyamaswa, ndagira ngo muhite tubifata uko tubyumvise gutyo. Yenda ushobora se kubona yenda hafi yacu yenda se abantu twanakweye kubaza ariko se mbwira neza ibi bintu biri kuvuga ngo iki kintu batubwira by'inyamaswa n'igishushanyo byayo bimeze biti. Ariko niba mwibuka neza, twabonye uruhererekane rw'ubutegetsi buzaranga isi. Ndumva naraberetse ukuntu mama azagenda akurikirana. Twabonye ubwambi bwa nyuma buzaba butegeka iyi si. Twabonye yuko iyo inyamaswa ya nyuma iyo tubona muri Daniel igice cya 7, twabonye ko ari ubwami bw'Abaroma, ariko muri ubwo bwami bw'Abaroma bukazongera bukigabanya amami 10. Muri ayo mami 10 hakaboneka agahembe gatoya. Ako gahembe gatoya kagakuraho amahembe 3, kamara gukura bwa amahembe 3 kakaza kavuga ibikomeye kandi byo gutuka Imana. Ariko ako gahembe gatoya kakagira gate, kakagira ubutware bukomeye. Ndetse none ujya mu gice cya 13 batubwira ngo iby'inyamaswa yavuye mu butaka, yavuye mu nyanja. Bakatubwira ko iyo nyamaswa ariko niyo usomye neza usanga n'ubundi hari aho iri guhurira n'iki n'akagahembe gatoya. Batukongera tukabona yuko iyo nyamaswa kubera yaje guhabwa imbaraga, ubwo ni mu gice cya 13 ku murongo wa 11, igahabwa n'imbaraga n'indi nyamaswa yari ivuye mu butaka. Ibyo ngibyo kandi ndumva nababwiyeho none iyo tujye mu mateka dusanga ko ibyo bintu bizaba bitari kubibaye bwa mbere, ahubwo n'ubundi mu myaka nabayeretse yo kuri ya karita ya shusho rugari, naberetse ko mu mwaka wa 508 hari ikintu cyabaye. None mu mwaka wa 538 hari ikindi kintu cyabaye. Twabonye neza yuko mu mwaka wa 508 ariho ubuyobe bwari bwaratangiye kwigishwa mu myaka ya 300, cyangwa se muri bwa gukomera k'ubutegetsi bwari buriho icyo gihe. Twabonye yuko mu mwaka wa 508 ariho ubupapa bwahawe ubutegetsi bwo bwerekeranye no mu by'okamana. Ubwo umwami Clovis
yahitaga nawe yemera akaba mu nyigisho, akaba mu bya gipagani, akavuga ati nanjye koko nagiye kuba ngiye kuba umukristo, nemeye ubutegetsi, nemeye itorero ry'i Roma ko ari ryo ry'ukuri, rikaba noneho akaba ari ate bose bakabyemera, ndetse noneho agashyiraho imbaraga zose ku bandi kugira ngo bose bagire bate bajye muri ubwo butegetsi. Ibyo yenda mwazabireba none n'ubu icyo kintu nagize kukivugaho ubwo narindi gutanga uruhererekane rw'ira bya mwaka 2300. Hari ikigo natanze kiri kuri kiri hari nyine cyo mwakibona aho ndubana nabivuze mbere ku kuntu ubwo byabaye muri iyo myaka. Icyo kintu cyabaye cyo kugira ngo ubupapa butegeke bufate ubuyobozi mu by'iyobokamana ku isi yose, nibyo nanone byabaye muri iki gihe turimo, ubwo uruhererekane rw'amadini yose yashatse gushyira hamwe akakora urwungikanye rw'amadini. Urwo rwungikanye rw'amadini rukaba rwose ubu noneho rugewe nande umukuru warwo ari ubupapa bw'Iroma. Kuba bari bategetse urwo rwungikane rw'amadini, murumva ko icyo kintu cyari cyabaye muri 508 cyari cyagize gute, cyari cyasohoje. Ushaka kongera mukareba kuri yambonera hamwe naberetse ukuri kw'igihe tugezemo, mugahita mureba hano uwo mwaka hano, ariko tuzongera tunabyimbika, tuzongera tubibone neza. Ubwo noneho yaramaze kugira ate, yaramaze kubona ubutegetsi mu buryo bw'iyobokamana, ariko ntabwo biba bihagije nanone, kuko umugambi wundi nyawo no kugira ngo agira ati ategeke isi yose muri byose. Ubwo butegetsi kugira ngo bubone, twabonye yuko mu mwaka wa 538 niho umwami Justinian nawe yagize ate, yashoboye kurangiza ubutsiko butatu ya mama atatu yagomba kuzaho, ya mahembe atatu yagomba kuvaho. Niho abavandare n'abaheruri n'abastrogote abo bose bakuweho, noneho ababonye hawe n'ubutegetsi mu buryo bwa politiki cyangwa se uburyo bwo gutegeka none isi yose. Ubwo hawe iki, ahawe ubutegetsi mu buryo bw'iyobokamana, ariko noneho ubwo twarabibonye ko hazaboneka agahembe gato kazagira ubushobozi kuzaruta abandi bose. Ni nabwo muri mwaka 538 haba ubwo butegetsi bwa leta. Aho ngaho tubonye iki, hari ubutegetsi bw'iyobokamana, none ubwo butegetsi bw'iyobokamana bukaba kandi none bufite n'imbaraga mu bw'ubutegetsi n'iki, mu bw'ubutegetsi bw'iby'isi bya politiki. Bene data, icyo kintu cyo gufata ibyo kuba ufite ubwo butegetsi niho batwereka, nibyo bisobanura igishushanyo, niho basobanura igishushanyo cy'inyamaswa. No, icyo kintu kigezweho niho haba hakozwe cya kintu cyo kuvuga ngo igishushanyo cy'inyamaswa cyakozwe. None tukujye tugasubira muri amateka tukabona ko hari umwaka ubwo bupapa nanone bwategetse guhera mu mwaka 538. Daniel igice cya 7:25 cyo kikaba cyaratubwira ngo ko bizamara imyaka 1260. Ubwo ndi kugenda mbibutsa bimwe twabonye, bikaba none wafata wa mwaka wa 538 ukongera na mwaka 1260, biduhiye umwaka wa ryari, biduha mwaka 1798. Twabonye ko ariko tugira dute, ari bw'igihe cya nyuma kirangira. Muri icyo gihe hari bwo noneho bwa butegetsi bwari bwategekaga yose nabo bwagize bute, bwakomwe mu nkokora. Ubwo noneho Napoleon yoherezaga General Berthier akagenda agafata Papa Pio wa gatandatu akamuvana ku ntebe ye i Roma, akaza akamufungira mu Bufaransa Valence, akanapfirayo. Kuva iyo myaka 1798 abantu twavuga twinjiye mu kintu cy'umudendezo mu by'iyobokamana. Ntawo none nta gato kariho, ariho none abantu barashobora kuba bagira bate, bashobora gufata imyumvire uko babishaka. Ariko none bya byaheshe 13 bitubwira iki,
bikatubwira ko inyamaswa yakomeretse urugomo rwayishe ariko ngo izagira ite izongera ibeho. ubwo buhanuzi tubukurikiye neza nuko tubona ko mu mwaka w'1929 ariho nanone ubupapa bwagize bute bwongeye gusubirana ubuyobozi ubutegetsi bwongeye kugarura none ingufu butangira kugenda bwuzamuka buzana ingufu buyishobora kugenda bwisuganya kugira ngo bwongere bugere ku cyo bugomba kugeraho. muri uko kwisuganya niko bwagiye bukora buhoro noneho bugera ubwo noneho muri iki buhurije hehe amadini yose buyahurije hamwe muri ryo twita ecumenism, urwungikanye rw'amadini. amadini yose ndetse none atari ya gikristo gusa, ahubwo rero muri kubona ko ari n'abisilamu n'abasenga ibigirwamana ba Buda n'ibiki byose abyo byose umukuru wabyo bose bemera neza yuko nta wundi muntu ubakure mu by'iyobokamana uretse papa ariko uyu wakore mu by'iyobokamana. Ibyahishuwe 13 wa murongo wa 11 utubwira ibyerekeranye n'ukuntu ngo bazongera agahabwa noneho imbaraga. Izo mbaraga zinakeneye kubara n'izihe? N'izigerekeranye na politiki. muri iyi minsi nagikubye kugenda mboherereza ibindi byigwa bagenzi banjye bagiye bakora hirya hino bahuza amakuru y'iby'ibigihe tugezemo batwereka ko ibintu biri kugenda biba. ndagira ngo niba tureba neza hari igihe mu gihe byatambutse twumvaga ko ibintu bitashoboka, twumvaga ibintu byashoboka bite ko yuko isi yose yazongera ikongera igahuriza hamwe dukurikije ko hari abategetsi hirya batandukanye impande zose, ubuyobozi bwa politiki hirya hino, abanyamerika, abarusiya, abashinwa n'abandi bose tukumva ko ibintu bitashoboka. ariko si ubwo noneho ndibwira ko ibyo turi kubona muri iki gihe turi kubona ko byose bishoboka. ibyo bintu kugira ngo bishoboke ni uko abantu bose bagomba kugira imyumvire imwe kandi bose ibyo bategetsi byose bakagira bate bakabyemera. ibi bintu turimo ibi ari byo turi kuvuga ngo by'ibyorezo bya covid n'ibiki byose murabona ukuntu amategeko yose itegeko riva ahantu hamwe rigakwira isosi kandi bose bakaryemera. ubu noneho turi muri iki turi kuvuga ku ikindi cyerekeranye n'iki yuko nanone isi ikeneye kuruhuka. iyo si iramutse ibone bayihaye umunsi umwe wo kuruhuka, muri ubu bukore buri guca amarenga, isi baramutse bayiboneye umunsi umwe wo kuruhuka, abantu bose twese ku isi tugategekwa kubyemera. utabyemeye ndetse akabihanirwa ndetse akahabwa n'ibihano bikomeye cyane bishoboka, harimo no kuba yanakwicwa. ibyo bintu twumva ko bitashoboka, ariko ndagira ngo ubu muri kubona ko ibyo byose bishoboka. ibyo ngibyo bintu ntabwo byashobora kuba byabaho hatabayeho umutegetsi ugomba kubikora mu buryo bw'igitugu, nk'uko mu myaka ya kera byagiye bibaho. abana b'Imana barenganywa baziraga iki? yuko banze gusa kugira gute kuramya, banze kwemera. Nibuka amagambo twasomye batubwira ngo uzaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. harimo ikintu cyerekeranye n'iki cyo kuramya. mwibuke ibyabaye kuri Daniel na bagenzi b'igihe bari Babuloni. bari abagenzi ba Daniel 3 babakiriye igishushanyo mu kibaya cya Dura. barababwira bati muze umwana bose bakiramye, ariko kuko wari umutego nyine bari bataze, ariko bari bazi ko abana basore batazakiramya. abo basore baravuze ngo ntabwo twakiramya, ijambo ry'Imana tugomba kuramya Imana yacu yonyine. ati tanura twari tugiye kuryatsa ndetse barushaho gushyiramo umuriro mwinshi cyane maze mukongoke mwe mwananiranye mutashaka kumva mudashaka kwemera itegeko tubahaye.
ariko ngo kubavuze ngo bajye kubashyira muri iryo tanura bo byagenze bite? Baravuze bati n'iyi Imana itadukiza ariko ntabwo dushobora gupfukama, ntabwo dushobora kuramya izo mbaraga muri abana data. Ntabwo izo mbaraga ari izabo, ahubwo ni imbaraga zari zaramubatse kandi imbaraga z'imvajuru zari zibarimo, kandi koko barabikoze barabihamya. Babashyize ndetse muri rya tanura ntabwo ryashoboye kubatwika, ahubwo ngo abari bamaze kubashyiramo bo umwami ngo aragiye kureba, agiye kubona ngo harimo abagabo 4 kandi yarakize ko yashyizemo 3. Atangira kwibaza ngo mbese uriya wa 4 yavuye ngo yagize mate, ndetse ubwo urumva ko niyo byibazaga nuko yarabaga ari guhinda umushyitsi, yibaza ati nkiza abantu mu muriro bo bahagazemo gusa. Ibyo yibwiye gateye nyine baragiye kubona bari gushya, agiye kubona nta ahubwo bari kwitembera mu muriro. Mbese mwashaka kwibaza ubwoba umwami yagiye yagize cyangwa se n'ababirebaga bose ubwoba bagize. Noneho bagiye kubona bakabona habonetsemo undi muntu wa 4. Bene data, gira icyo kintu cyagombye kumva ko kigombye gushyigikira cyangwa kikadusubizamo imbaraga n'ibyiringiro bikomeye cyane, twumva yuko abari mu burinzi bw'Imana bashikama ushikama ku ijambo ry'Imana. Imana nayo izaba ifite gahunda yayo. Amagambo twongere tuyasomye nuko atubwira ngo ku murongo wa 12 ku murongo wa 10 ngo abaramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, abo ngabo kuri umurongo wa 11 atubwira ngo umwotsi wo kubabazwa kwabo ucumbeka iteka ryose, ntibaruhuka ku manywa na nijoro. Abo ngabo bose bagize ati baramije inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Maze rero mureke ariko reka simbukire kuri umurongo wa 13 twumve ibyo inyamaswa imaze gukira, wumve ukuntu batubwira ngo ntabwo mbisoma byose, mwe muze kubisoma byose, ahubwo mureke nsimbukire kuri umurongo wa mbere kuri wa 13 umurongo wa 3 bavuga ngo nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwawishe rurakira. Abari mu isi bose yose bakurikira inyamaswa barayitangarira. Imaze gukira uruguma rwayo, abantu bari mu isi yose byagenze bite? Barayikurikiye ndetse ngo barayitangarira. Ku murongo wa 4 baratubwira ngo baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware. Baramije ikiyoka. Icyo kiyoka cyari cyagize gite? Cyari cyahaye iki? Inyamaswa. Cyari cyayihaye iki? Cyari cyahaye iyo nyamaswa, cyari cyayihaye ubutware. Niko turi kubona kuri umurongo wa 4. Cyayihaye ubutware bwacyo. Baramye iyo nyamaswa bati ninde uhwanye n'inyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya? Tubonye ko ari iki? Abantu bose. Ariko ku murongo wa 5 batubwira ngo kuri umurongo wa 5 batubwira ngo ihabwa akanwa ko kuvuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana. Aya magambo murumva ko turi ari guhura n'iki? Niya by'akagahembe gatoya. Murumva ko bifitanye isano yabyiri hagati yabo. Ihabwa no kurama ngo imara amezi 42. Amezi 42 ubwo ni iminsi ngahe? Ni iminsi 1260. Mbese murumva ko bidahura na myaka 1260 twabonye. Reka none twumve ibikurikiye kuri umuntu ukurikiyeho. Tugira ngo ku murongo wa 7 ngo ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose
n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Amoko yose imiryango yose, amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Mwibuke bwa butumwa bw'amarayika batatu nabwo bwabaga bugomba kubwira abantu b'imiryango yose n'amoko yose n'indimi yose, aya mahanga yose. Ubwo butumwa bw'abagabo ko naho gatuwe kwiki iyi nyamaswa igomba kugira gute, iyo nyamaswa izabatsinda, izabanesha. Ku murongo wa 8 aratubwira ngo abari mu isi yose bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Abantu batanditse mu gitabo cy'iki, igitabo, abantu batanditse mu gitabo cy'ubugingo, ba bandi batagize bate. Mwibuke twibuke bwa butumwa bw'amarayika ba mbere, Matarika wa 2, umurimo wo kugira gute, umurimo wa mbere wo kwihana kuri marayika wa 2, umurimo wo kugira gute, wo kwezwa cyangwa se wo guhabwa iki, umwenda wera. Abo ngabo batasubira kwerezwa muri ubwo butumwa bw'amarayika wa 2, batashobora kwezwa n'ubwo butumwa bw'amarayika wa 2, la voie de la sanctification cyangwa mu nzira yo kwezwa, batashoboye kwezwa na Kristo. Abo ngabo bose uzaba ari umubare munini, uzaba ari umugabane munini. Abo ngabo bazagira bate, bazaramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo. Mureke bibwira ko turi kubona neza, turi kugenda tugana kuri uwo mwanzuro, kuri iryo tangazo rya nyuma nshaka kubabwira. Igishushanyo munyangane gato hari akantu ari nanditse nabi. Igishushanyo cy'inyamaswa, igishushanyo cy'inyamaswa cyangwa se mu gifaransa tuvuga ngo image de la bête. Ndagira ngo bivuze mu gifaransa no kugira ngo mwongere murebe kuri yambonera hamwe naberetse y'ukuri kw'igihe tugezemo, none muhite mutureba neza ahantu hari image de la bête cyangwa se icyo gishushanyo cy'inyamaswa. Mureke nge kuri abaza kuba bari kunkurikira kugira ngo izi image muze kongera muzirebe neza, zizabafashe kuzongera kuzasubiramo. Reka mbasangize ishusho kugira ngo mushobore kuyibona neza. Abari kunkurikira ubwo abandi nabo mubona nimara ko akundi tubisanga mwe nimara gukora video imaze kuzura ndayiboherereza, murahita mubibona no kugira ngo bizadufashe, no bizadufashe kongera kubikurikira neza. Nuko turi kubona yuko ngo icyo nabase ngo itangazo nawe ngo igishushanyo cy'inyamaswa kikaba ari ikigeragezo gikomeye. Twongere twibukiranye icyo twabonye ko igishushanyo cy'inyamaswa ari ibintu bimeze bite. Cyagiye bwa butegetsi bwe bw'iyobokamana bugira bute, bukaba none bushaka gutegeka none iyindi mu isi yose. Ibintu byabaye mu mwaka wa 508 bigiye kugira bute, 538 bigomba kwisubiramo, kubera ko ibyabaye muri 508 twabonye ko ari ibingibi byamaze kuzura muri uruhererekane rw'amadini, muri urwungikanye rw'amadini ariko twite economism. Abo bose bamaze kwemera yuko ubupapa ariwo noneho ubuyobozi bwabo mukuru mu by'iyobokamana. Ibyo nabibonye ntabwo bitindaho ntabwo bigaruka cyane. Ikindi noneho kigiye kubaho mu minsi imbere, nubwo turi kwibona isi kuducira amarenga, tukabona n'ubugubu ariho biri kugana. Icyo kintu kigiye kuzaba muri minsi imbere
kizaba kiri gusohoza ibyo byaba muri 538 ubupapa nk'uko muri mwaka wa 538 uriya mwami Justinian yahaye ubupapa ubutegetsi mu bya politiki, niko noneho muri iki gihe turi kugenda tuganamo muri ubu butegetsi muri kuba bw'isi byose kwihuriza hamwe ku isi yose, ariho none ubupapa nanone bugiye kuzahabwa ubutegetsi mu buryo bwa politiki, nk'uko ikintu cyari muri 538 nacyo kikaba kirasohojwe. Igishushanyo cy'inyamaswa kikaba kiruzuye. Ubwo Abanyamerika nk'uko tubona iyo nyamaswa ngo yavuye mu gitaka ku gice cya 13 umurongo ntabwo namenerwa twari tubisoma, igice cya 13 umurongo wahera ku murongo wa 11 ugatuma ko iyo nyamaswa izaho ubutegetsi ari izaho ubushobozi ubupapa kugira ngo bushe gutegeka, nk'uko kuri igihe cy'uwo mwami Justinian w'Abaroma yohereje ingabo zikagenda zikarwanya ubwo butsiko ayo mama atatu yari yarashatse kwigomeka, ariyo abavandari n'abaheruri n'abasitorogote. Murumva ko papa nta ngabo zari bufite kugira ngo bushobore babifashijwemo n'uwo mwami Justinian. Ni nako natwe muri iki gihe nyine bagiye kuzabifashwamo n'ubutegetsi bw'isi yose buyobowe ku ruhande rwabo n'Abanyamerika. None hasigaye isi yose icyo papa ashatse ko kigerwaho cyose wakagitanga mu itegeko, ahasiga abandi bakagishyira mu bikorwa. Hari n'ingabo ndetse zishobora kuvuga ati ubu bose abantu bose muramye iyo nyamaswa. Amagambo muramye inyamaswa utazayiramya bigende bite? Reka nyasomeye kuko numva ntayasimbuka. Utazaramya inyamaswa bimugendekere bite? Munyihanganire kuri gice cya 13 utazaramya inyamaswa bizamugendekere bite? Mise nsimbuka ntabwo mbisoma byose, nsimbukire kuri umurongo wa 14. Ariko se reka bisome twihuta kugira ngo twakumva neza uko biri. Ngo nuko mbonera indi nyamaswa izamuka iva mu butaka, iyo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka, itegekesha ububasha bwayo bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe, kandi ikora ibimenyetso bikomeye, imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu, iyobesha abari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya nyamaswa, ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho, ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi cyicishe abatakiramya bose. Ngo kigira gite? Cyicishe abatakiramya bose. Twongera twibukiranye cya gishushanyo cyari kiri mu kibaya cya Dura, abatarakiramyaga bagomba kugira gute? Bagombaga kwicwa. Baba ni babo tugakongo bagize bati babataye mu itanura. Ku murongo
ku murongo wa 16 atubwira ngo itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa kugutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Aha ngaha turi kubona yuko abantu bose, baba ari abakize, baba ari abakene, ab'imbata, ab'umudendezo, bose bagomba kugira gute? Bagomba guhatirwa kwemera iby'icyo gishushanyo cy'inyamaswa, noneho bakemera yuko bagomba kugira bate? Kugipfukamira, noneho ndetse bakashaka uburyo bababuza amahwemo yose bagerageza bagira uko bashaka kubyemera. Abatazabyemera byose iherezo ryabo nabo kugira gute? Ni kariya karengane turi kubwirwa hariya. Mwibuke nanone ikigo nababwiye, nabahaye icyerekeranye by'akarengane, bereka ko akarengane ko ari keza, ko n'ubundi gihe kagomba kuza, mukagomba kugira gute? Kagomba kuza mu gihe cya nyuma. Mwibuke n'amagambo nigeze kugenda basomeye mbereka yuko ngo bari abantu bari barangije ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, ngo abamarayika mu ijuru baje kubakomeza ngo ku gikungu barigira bate? Bagombaga kugira gute? Gutunganywa, bakezwa, basigaye bakagira bate? Bakazakugira ngo bashobore guhura n'ibigeragezo bibategereje. Imirongo twongera tubise nko turi kwihuza gutyo, ngaho reka turabibgereza iby'iki gishushanyo cy'inyamaswa tubwirwa, baratubwira ko ari ikigeragezo gikomeye. Ibyo narabwiye nirabyise itangazo. Kuki nabyise itangazo? Ni ukugira ngo uyu munsi turiho uyu nguyu turebe neza aho tugeze mu mateka, uko iminsi igenda yigira imbere, turebe aho tugeze dukurikije iby'iki gishushanyo cy'inyamaswa. Amagambo umujakazi w'Imana abivuga neza yeruye. Ayo magambo navuga ko ari byo nashatse kugira ngo bitangazo birebana n'ikimenyetso cy'inyamaswa. Aratubwira ati, menyaganire gatoya, amagambo aboneka mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe umuzingo waho wa kabiri kuri paji ya 65 ku isomo yaho ya kabiri. Ubwo abafite kujya kuri interineti mwanayibona. Aratubwira ngo Uwiteka yanyeretse neza ko ikimenyetso cy'inyamaswa kizaremwa. Banditse ikimenyetso ariko ntabwo ari ikimenyetso, ni igishushanyo. Aha ndibwira ko hari akantu gakosore, ni watraduje nabi, ntabwo ari ikimenyetso, igishushanyo. Kuko mu ruhande batubwira ko ari image de la bête mu gifaransa. Abanyagane banze mikosore, igishushanyo ntabwo ari ni igishushanyo, ntabwo ari ikimenyetso. Igishushanyo ndabikose mwihangane ngaruke mbibereke nuko batubwira ko ngo Uwiteka yanyeretse neza ko igishushanyo cy'inyamaswa kizaremwa mbere y'uko igihe cy'imbabazi kirangira, kuko kigomba kubera ubwoko bw'Imana ikigeragezo gikomeye. Nicyo kizafatirwaho umwanzuro w'iherezo ry'iteka ryose ku bwoko bw'Imana.
kuko kigomba kubera ubwoko bw'Imana ikigeragezo gikomeye, kandi icyo kigeragezo gikomeye kikaba cyo gufatirwaho umwanzuro w'iherezo ry'iteka ryose ku bwoko bw'Imana. Uwiteka yanyeretse neza ko igishushanyo cy'inyamaswa ngiryo ryatangazo nongere dusubiremo, nyamara gatano none nkosore kuko nakoporoye mu Kinyarwanda wagize mu wakoze traduction yakoze nabi nakahano ngo nkosore nanone, ntabwo ari ikimenyetso ngo ni igishushanyo, mu gishushanyo cy'inyamaswa. Nihanganire ndiva guturuka kwanjye, igishushanyo ryatangazo rituvuga ngo ryatangazo nongere ndibasubiremo n'ibyerekeye n'iki gishushanyo cy'inyamaswa. Uwiteka yanyeretse neza ko igishushanyo cy'inyamaswa kizaremwa mbere y'uko igihe cy'imbabazi kirangira. Hazabaho kuremwa cy'igishushanyo cy'inyamaswa, nyuma yo bagira bate haze ikimenyetso cy'inyamaswa. Iyo nagira ngo bitandukane muzabwira ndibwa ko mubizi cyangwa se byose tuzagira tubyimbikaho mutabisobanukira akanya tubigaruko nta kibazo tubizagira, ko ndagira ngo gusa mbereke noneho kuri ya kareta ahantu tugeze ibyerekana igishushanyo cy'inyamaswa. Uwiteka yanyeretse neza ko igishushanyo cy'inyamaswa kizaremwa mbere y'uko igihe cy'imbabazi kirangira, kuko kigomba kubera ubwoko bw'Imana ikigeragezo gikomeye, nicyo kizafatirwaho umwanzuro w'iherezo ry'iteka ryose ku bwoko bw'Imana. Amagambo nk'uko nabwiye ari mu ubutumwa bwatoranije umuzingo wa 2 kuri paje ya 65 ku isomo ya 2 mu Gifaransa yenda iyo batubwira aho kugira ngo nk'ufire ko ari image kuko atari c'est pas le signe, c'est pas le son batubwira batubwira ko mu Gifaransa niyo batubwira ko ngo le Seigneur m'a clairement montré que l'image de la bête sera formée avant l'expiration du temps de grâce. En effet, ce sera la grande épreuve à laquelle le peuple de Dieu sera soumis et dont dépendra la destinée éternelle de chacun. Murumva ko ndikukonfirma ko bari kutubwira ko ni image de la bête, ntabwo ari c'est pas le son de Diogo, ni image de la bête. Kugira ngo ibyo abasoma yenda bafite mu Kinyarwanda iyo traduction maza gusanga aho barabyibeshyeho bavuga ngo ni igishushanyo n'ikimenyetso kandi ari igishushanyo. Ndetse ndumva no muri événement de dernier jour naho babishyiraho babitsiragira batwereka ko ari igihe ni igishushanyo, ntabwo ni image de la bête. Iyo image de la bête dukurikije twabonye ko image de la bête iri byari. Mureke twongere nanone mbereke twongere tugaruka kuri ya mbonera hamwe yacu twabonye ya shusho ngari twabonye itwereka ukuri kw'igihe tugezemo. Iyo ukuri tugezemo ni hehe noneho turi kureba image de la bête. Image de la bête iri hehe? Iri nabwira ngo by'umwaka 538 muri bantu 2 noneho turebe igihe kigiye kurikira. Ni ukuvuga ko aho turi ubu ngubu turi hangaha turi kugana muri uyu mwaka wa 538. Ni ukuvuga ngo ubwo ubupapa rero bwamaze guhabwa ubutegetsi muri ibyo by'iyobokamana bukaba ejo bundi muri mwaka w'2014 ari bw'abayobozi b'amadini yose mu bya gikristo bose bamaze gusinya. Noneho nyuma yaho bakatwa twarakomeje twagera kuri ya tariki ya 31 z'ukwa 10
mu 2017 bagakora umunsi bavuga bati batangariza bose ko ngo ntabwo twese noneho twagarutse mu itorero ryacu. Abayobozi bakaba abizera benshi, ikigaragara nuko abizera benshi ibyo bategeza bashaka kubisobanukirwa bebe bibereye bakurikira gusa batazi n'impamvu zabyo, ariko no muri minsi iri imbere ubwo ibi byose bigiye kujya hagaragara niho bazahita basobanukirwa, ariko ngo hari bamwe bazabona umwanya wo kugira ngo koko bahita bafata uruhande n'abandi bazaba bagira bate bazaba bararongotanye. Ngaho turebe neza icyo ushaka kugira ngo mbereke twimbonera hamwe naberetse n'abahize ubushize, turi kubona ibyerekeranye n'urusaku rwa mu gicuku, image de la bête, ya mateka areba n'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri nabwo twabigize ubushize ukuntu amateka yarangiye bikaranye n'urusaku rwa mu gicuku. Ndagira ngo abandi mushobora kuza kongera gusubira muri kigwa cyerekeranye n'itsinda ry'abategereje ryerekanwa n'icyo kigwa kiri mu nzandiko z'ibanze premiers écrits, le mouvement adventiste illustré mu gifaransa. Mu kinyarwanda murabona ngo ni itsinda ry'abategereje ryerekanwa. Muze kugenda mwegere murebe neza icyo cyo rwose ndakibararikira bene data, murebe ibyabaye muri rusaku rwa mu gicuku. Byabaye mu rusaku rwa mu gicuku, twabonye ko wa mugani Kristo yari yaratanze w'abakobwa 10 wo muri Matayo 25 habaye ugusohora k'uwo mugani. Ubwo no kuvuga ngo icyari umugani aho ngaho cyarasohojwe noneho, ariko muri uko gusohozwa kw'icyo gihe ntabwo ariko gusohozwa kwako kwa nyuma, ahubwo noneho byarigira ngo biduhe inyigisho tugomba kubona muri ariya mateka y'abari abantu baremirerite, bari abantu tubona muri itorero rya Philadelphia, kugira ngo turebe ibyabasohoreyeho, kugira ngo tubyigireho natwe bidufashe bidufashe mu kwitegura, kuko uyu mugani w'abakobwa 10 ugomba uzongera nukagira ute ukongera ugasubirwamo. Ayo magambo nari yabasomeye mu kigwa cyerekeranye cyo guhabwa ingufu ku butumwa bw'amarayika wa kabiri mwakonya mu kabiri hamwe yatanze aho gabereka ko ubwo butumwa nako uwo mugani w'abakobwa 10 uzuzura nyabyo ni muri iki gihe cyacu uri kujye kuzura. Ni ukuvuga ngo biriya byabaye muri iriya myaka muri cya kirage cy'urusaku rwa mu gicuku, niho twabonye yuko ngo muri kiriya gihe abana b'Imana bagomba kuba baramaze kugera ku rugero. Ni ukuvuga ngo kuri kiriya gihe nta gushidikanya nk'uko abakobwa 10 bose bari mu kuri, bari mu ijambo ry'Imana. Ariko twabonye ko abapfu ikibazo bagize n'iki, abo bapfu ikibazo bagize bo ntabwo bari bagize ntabwo bari baritanze nyakuri ngo babe barejejwe kuko n'iryo jambo ry'Imana baga n'ugo kuri babaga bari. Niho twabonye naberetse yuko muri buriya butumwa bw'amarayika babiri ko hari ziriya bihande bibiri, ko hari igihe cyo gukura hakaba n'igihe cyo kugira gute cyo kugaragaza imbuto. Ni iby'abakuru b'abakobwa 10 nuko abakobwa bose n'ubwo bari mu kuri, ariko n'igihe cyo gushaka imbuto kuri bo byagaragaye ko batari bariteguye izo mbuto nazo. Abo ngabo habaye iki? Habaye ishongoro. Aho ngaho none ushaka ni ukuvuga washaka yakongera akabishakira ubundi ikindi kigereranyo nyacyo cyumvikana neza. Nanone ni nk'uko waba uri gutegura ingabo, izo ngabo ukazitegura, noneho igihe cyo kugira ngo gite, igihe uvuga ngo mugitegurira arangiye, hakaba igihe cyo kugira gute cyo gupimwa ukareba aho kuri bageze ku rugero, ukareba ko mbese imyiteguro koko abakoko noneho icyo gihe ni ahandi habamo ishungura. Iryo shungura iyo rigiye kubaho ngo uri kureba abandi bashobora kuzajya ku rugamba. Ibyo ngibyo tujya tubigereranya na bya bindi byabaye ku gihe cya Gideyoni. Gideyoni nawe Imana yamubwiye ngo banza ushungure, wongera akongera akamuzana avuga ati ongera ushungure.
noneho nyuma yaho akagaragaza ko ingabo zagomba kujya ku rugamba, Imana ikavuga ati ko abangaba bagomba kujya ku rugamba. Natwe muri iki gihe turi mu cy'ubutumwa, muri uwo murimo wo kwezwa, muri iki gihe nk'uko kuri taburo naberetse namwe muri kubyibona neza, ni uko muri iki gihe mwibuka ko ubutumwa bwa nyuma, ubutumwa muri guheruka mu byasho 18 harimo icyo kintu none cyo gusubira muri amateka yabaye kuri bariya ba bitoro rya Philadelphia ba Mirelle. Abo ngabo ukuvuga ngo iri shungurwa natwe ubu ngubu harabaho ikintu cyo gupimwa, none bareba ngo abagabo barashyitse. Ni ukuvuga ngo kuri kiriya gihe cya image de la bête, kiriya gihe cy'igishushanyo, kiriya gihe ubupapa buzahabwa ubutegetsi mu kuyobora isi, abana b'Imana bagomba kuza bamaze kugera ku rugero yuko nta gushidikanya bazaba bagifite mu byo bizera. Bagomba kuza bamaze kugera ku rugero nyarwo rushobora gutuma bashobora kugira bate bajya guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyabo. Ni ukuvuga ngo za ngabo nk'uko nugarutse kuri ya mvugo neshatse kubereka imvugo ya igisirikare, niyo uvuga ngo wateguye ingabo waziteguye. Aha ngaha noneho uri kureba ukavuga ati wowe byagaragaye ko unabotse, uri ntabwo ushoboye, jya ku ruhande, wowe urashoboye, wowe komeza hano, dore none bakabaha n'intwaro. Abo ngabo bose badashoboye bose bagirwa ku ruhande, noneho ba bandi bo bagahabwa iki? Bagahabwa intwaro zo kujya guhangana n'iki? N'inyamaswa n'igishushanyo cyabo. Abo ngabo izo mbaraga bazazihabwa bate? Ni hariya bagomba guhabwa za mbaraga z'imvura y'itumba. Ni ukuvuga ngo mu gifaransa bavuga ngo un affermissement spirituel. Abo ngabo barashaka guhabwa imbaraga zo kugira bajye guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Abo ngabo niba bandi bazavugana bakamera nk'abagenzi ba Daniel, abasore batatu, nabo bakavuga bati ntabwo dushobora kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo uko byagenda kose, icyo byadusaba cyose, ntabwo dushobora gupfuka, ntabwo dushobora kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo kuko abagabo twabonye umwanya. Ngaha rero bene data, nizo mpamvu ari amagambo umujakazi w'Imana atubwiye yuko kizaba icyo kimenyetso, icyo gishushanyo cy'inyamaswa, l'image de la bête, ubwo ubupapa buzahabwa ubwo butegetsi. Ndetse no batubwira ngo ni mu gicuku, bizaba ari mu gicuku. Kubera iki? Kubera ko ngo ni mu gicuku ku bana b'Imana, ariko kuri Satani ho bizaba igiti cyangwa se cya kiyoka n'icyahaye bwaho butegetsi, ya nyamaswa bo kuri yo bizaba ari amanywa y'ihangu rwose atangaje, bo kuribona imidi iremide twe wari mini. Nizo mpamvu ni hari batubwira ngo uriya mugani w'abakobwa 10 ngaha uzaba none ugiye kugira gute, uzaba ugiye kuzurira nyako. Ni ukuvuga ngo biriya byabaye kuri kiriya cya Mirelle, kwabaye kuzura kwabaye kuriya, byabaye ishusho tugomba kwigiraho kugira ngo dushobore gusobanukirwa n'iki n'ibizaba n'ibiri gutegurwa kuba buri minsi, kugira ngo natwe noneho dushobore kugira imyiteguro ikwiriye kandi ihamye y'uko kugira ngo tuzagira dute, tuzashobore guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Bene data, dore impamvu babwira ngo nashatse kugira ngo nitegure n'itangazo ndi kubongera kwibutsa, ni ukwibutsa ko ibyanditswe kera cyane. Iri tangazo nishatse kugira ngo ryibutse, kugira ngo noneho turebe neza yuko ahantu ibintu bigeze. Mu minsi ishize hari ikigwa numva nakize cyari cyatanzwe rero n'abandi bene data, cyatuwerekaga yuko ibintu bigiye kuza kuri iyi tariki ya mbere z'ukwa 11, ubwo hasigaye ibyumweru bingahe, ko aho hagiye kuzaba iriya nama ya COP 26 irebana ngo n'ibyo n'imihindagurikire y'ikirere, ngo ariho rero bagiye kuzafata n'imyanzuro. Ariyo mwarabonye yuko noneho na ya madini yose kuza kuko amadini nabo barashyizeho ngo umutwe cyangwa se
bakoze ikintu twakwita cya muvoma cyo ku icyo babise ngo ni cyiswe biri mu cyongereza ariko bashyizeho urwo shyirahamwe ryabo ryo kugira ngo berereze umunsi w'icyumweru. Urumva ko noneho ibyo ngibyo abo ngabo nibyo bagiye kugira gute wa munsi ngo bashaka kuzakiraho nk'uko none muri ya encyclique ya Laudato Si ya Papa nayo ibyo bintu bivugaho ko ngo bagomba gushyiraho umunsi wo kugira ngo isi iruhuke ihumeke neza abantu bagumya kuyanduza. Inzu yacu twese tuyubahirize ariko mwibuke yuko bazaba bagiye kugira ngo tujye kuri cya kibazo cyerekeye n'ikimenyetso noneho ubwo noneho icyo kimenyetso kiza gikurikira igishushanyo. Ni ukuvuga ngo muri iyi minsi bagiye kuba agiye kuzafata ubutegetsi bw'isi yose ibyavuze byose rero bikubahirizwa. Ngaho bene data ku bwoko bw'Imana ikigeragezo gikomeye kizatanga. Ni ukuvuga ngo kuri icyo gihe abazaba batarashoboye kugera ku rugero batarakuze ngo bagere ku rugero, abo bazapimwa ngo noneho ngo basange badakitse, abo bazashyirwa ku ruhande. Nizo mpamvu ibyo bavuga ngo ni ikigeragezo gikomeye ku bana b'Imana, kubera ko icyo gihe ngo nibwo imyanzuro y'iteka ryabo ryose izafatwa. Urumva ko iyo bizaba ryari? Bizaba mbere y'iteko ry'icyumweru. Ntabwo ari ku iteko ry'icyumweru, ntabwo ari imyanzuro izafatirwa. Imyanzuro izaba yafashwe mbere, ahubwo bizajya kugera ku iteko ry'icyumweru. Niba bari nakubwiye ngo bazagenda bagera kuri iryo teko ry'icyumweru, niba abandi bazaba bari kurushaho guhabwa imbaraga, abo ni abameze bate? Mwongere musubire kuri cya mateka yabaye ku bya ba Mirere, muri urusaku rwa mu gicuku, nizo bamuri kongera kubasubira kubabwira ngo mwongere murebe muri cya gitabo cy'inzandiko za kera, murebe kiriya kigwa kitubwira ibyerekeye itsinda ry'abategereje. Murebe uko bari abantu bari bitwaye kuri ya gihe bari gushyira uriya mwaka w'1844 ukuntu bayiteguye guhera muri kuri kwezi kwa munani ku itariki ya 15, ukuntu nyuma yaho muri ariya mezi abiri yari asiri imbere yabo, ukuntu biteguye. Ngiye imyiteguro dusabwa muri iki gihe bene data. Amateka ya mugani w'abakobwa 10 wari umugani, ariko noneho wageze aho noneho biki uba un symbole muri kuriya kuzura kwawo muri ariya mateka ya ba Mirere. Noneho twebwe ubu ngubu noneho ariya mateka tugomba kwigira. Bene data, reka ndangiriza ahangaha mbasaba kongera kwisuzuma buri wese ku giti cye, kuko uyu mwanzuro nta n'umwanzuro buri wese afata ku giti cye. Ariko noneho ngo abamarayika barashyira ku munzani bagashungura bakareba aho tugeze, ngo bamwe bagashyirwa ku ruhande. Bantu mwatangira n'itsinda ry'abategereje, bantu muri mu butumwa bw'abamarayika batatu, mutarebeye ngo mu mitwe runaka musengeramo, mu mazina runaka twaba twarihaye ngo turi imitwe y'abagorozi, y'abagira bate, tukumva abantu bose bari mu butumwa bw'abamarayika batatu basobanukiwe n'ubutumwa bw'abamarayika wa mbere. Mwubahe Imana, muyihimbaze ubwo igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Ubutumwa bwa nyuma burangiza iki gice kirangiza ubutumwa bw'iteka ryose, ariko ubutumwa bw'abamarayika batatu. Abantu bageze muri ubwo butumwa bw'abamarayika batatu, mwumve ko ibyo bintu bibareba. Bamwe bagiye numva bashaka kujya bibeshya ngo barareba ngo Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi,
none se niba uri umudivantisi w'umunsi wa abadivantisi b'umunsi wa karindwi icyo kintu kivuze kuba bamwe bagasoma gutya bagasoma ibihamya umujakazi w'Imana yagiye yandika bavuga ngo yabwiraga abadivantisi b'umunsi wa karindwi. None se ko imitwe myinshi nk'ubu ngubu y'abagore y'abakorerabushake ifite uburyo iri mu mpande zitandukanye z'isi hirya hino boko nabo bavuye muri abo badivantisi. Abandi ngo n'abadivantisi twebwe turabadivantisi reforme ngo twebwe ntabwo duhuye n'abari hoye ntabwo ari ibyo ngibyo. Wireba ngo birareba bareba ntabwo itsinda hari icyo rimara. Itsinda urimo hari icyo rigushaka gufasha mu buryo bwo gukura. Niba ritaragufashije muri kuriya gukura gukenewe ubwo ryarakoretse. Igihe cy'imyanzuro byo ni buri wese uzashyirwa ku rugero. Nk'uko ushobora kuba wiga mu ishuri runaka, ikigo runaka, undi akaba yiga mu kigo runaka, undi akaba yiga mu kigo runaka, undi yiga mu kigo runaka. Ibyo rero byose noneho bigeze igihe cyo kugira ngo mupimwe murebe icyo ntabwo aho uzaba wigiraga nta kizakumarira. Ikifite icyo kizakumara no kuvuga ngo nageze ku rugero. Niba waragiye mu nyigisho z'ibinyoma, niba waragize abigisha babi bakakuyobya, nawe ukaba utarigize umwanya wo kugira ngo nawe ubigire ibyawe, iri jambo ry'Imana rikweze, ntacyo byakumarira. Ntabwo kuvuga ngo nigishwa n'umwigisha runaka w'umuhanga runaka, igitangaza nuko ngo nawe ushobora kuzasanga nawe urugero atarugezeho, nawe yakirwa ku munzane agasanga ari kujegajega bakavuga ati ku ruhande. Bene data, iri tangazo nongeye kurisubiramo ariko ndi kugira mbereke yuko ubwo ni umugani w'abakobwa 10, uwo mugani w'abakobwa 10 wageze ubwo uba iki ubigisha uba icyitegererezo, ikintu tugomba kwitegerezaho igihe byari bisore ku bamirerite kuri bariya bwoko bw'abamirere kuri toro rya Philadelphia. Noneho kugira ngo ibyo byabaye turi bifite nk'amateka uko byagenze kugira ngo tubyigireho, noneho twebwe muri iki gihe dushobore kugira amaherezo meza. Bene data, ari maje de la bête mu gihe cy'igishushanyo cy'inyamaswa bizaba byarangiye, uzaba atageze kurugeza abatarugezeho. Nk'uko kuri cya gihe Yuda yarengaga umuryango agiye kujya kugambanira Kristo, ubu gihe Kristo ari kumugira inama, kuri Yuda byari byaramaze kurangira, ntabwo afite kugaruka, yaramaze kugera kure. N'abandi rero kugeza kuri nibigeza kuri ejo bundi mwe mucunga murebe ibintu biri kuba, niba iki gihe kiri kurangira turi kukibona, sinzi aho tutagomba guhinda umushyitsi ngo twumve biteye ubwoba, ngo turebe imyiteguro yacu aho igeze. Dusabirane bene data, ndabinginga nanjye munsabire, ngire ko bibabwira ubu ngubu. Ntabwo najya hanga ngo nihamwe nka Petero ngo mvuge ngo nanjye ngo nzarutsinda urwo rugamba ndaruzarutsinda nararusobanukiwe. Oya, ntabwo najya ngo nihamwe, ahubwo nidusabirane, dutabaze ijuru tube hafi, ridukomeze kugira ngo dushobore gufata imyanzuro y'ubugingo bwacu hakiri kare. Murekere dushima Imana kubw'aka kanya duhaye, tuzongera tugaruke noneho twongere twimike kuba mufasha umwanya muremure mu myihanganire, ariko ntibibabere ikigusha. Ndabinginga ibintu muzirikane, mwongere mu bisuzume, yenda uhamagare mugenzi wawe hari hafi aho ngaho, mwongere mu bisuzumire hamwe, muvuge atari ko ibintu uko bimeze bityo tubigira dute, muhamagarane hirya hino. Yewe nyamuneka kuko mwasigaye musaba Imana igenda ibayobora. Ibyo ari byose umuntu uzaba ufite inyota yo gusobanukirwa, ntabwo Imana izamushyira ku ruhande ngo izamushakira n'undi muntu ushobora yabonenda hafi y'uruhande rwe, waza akamusobanurira ikintu atari kumva, nk'uko yankone nanone igihe ari kwivarakiye, ari kugenda iri kwibaza, iri gusoma Yesaya 53 itari gusobanukirwa n'ibyo ari byo, ngo noneho Imana ikahagurutsa ikohereza marayika akajya kubwira Filipo ngo niyihute ajye gusobanurira nkone. Natwe twese aho turi mu mpande zitandukanye, umuntu ushaka gusobanukirwa n'ibi ngibi akaba bifite inyota koko,
ntabwo Imana imutera, ntabwo byose ntabwo azarimbuka akora kugira ngo atagisobanukirwe, kuko yagize inyota, yagize n'ubushake, Imana izamuha kubisobanukirwa. Bene data, mwongere kuri taburo, ibintu nzongera mbigaruka, ariko naje gusanga ndavuga ntabwo nagumya kugenda ngo ndongera garuka kuri ubutumwa bw'Amarayika wa gatatu ngo genda akarongo ku kandi, iri tangazo numva ryihutirwa, bityo gitumye nabyise itangazo, ariko ubundi image de rabe twavuze ngo tukabirebaho, kuko tugomba kongera tukareba iyi generation ya nyuma yatangiye mu 1989, nk'uko babwira ko uyu mucyo wa Daniel 11:45, uyu mucyo wa Daniel 11, abenshi ntabwo bigize gusobanukirwa n'ibyo ari byo, ndetse nkeka ko ari nacyo gituma abenshi bagumye kugenda bajegajega badashaka kubona neza aho turi kugana. Imana ibagirire neza, musabe kandi ndanye niko basabira mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Mureke dusubire Imana yacu. Turagushima Data Mwami Imana yacu kubw'urukundo n'urukundo tugirira, turagushima kubw'aka kanya duhaye, kubw'amagambo meza wongeye gutwibutsa, kubw'iki kintu Mwami wongeye kutwibutsa amatwi yacu kugira ngo dusobanukirwe n'uko igishushanyo cy'inyamaswa kiri gushyirwa mu bikorwa, kiri kuzura imbere yacu tukibona, ko tugomba kugifata nk'ikigeragezo gikomeye cyo hariho imyanzuro yacu igomba kuba yaramaze gufatwa kugeza iherezo ryacu. Ndakwinginga Data ngo duhe kugira imyiteguro ikwiriye, kandi koko twisuzume aho tumera, kandi dufashe Data abamarayika bawe batube hafi, Umwuka wera twereke turushaho uko dutsindwa, ari nako twihana kugira ngo turusheho kwezwa. Data duhabwe umwenda wawe wera kugira ngo dushobore kunyura imbere y'urubanza, birimo tube hafi kandi tuyobore muri ubwo bw'abana bya bene Data batataniye mu mpande z'isi bari gukurikira ibyigwa. Ndakwinginga Data ngo bose bafite inzara n'inyota bahazwe nawe, kuko nibo bazi ibyo bakeneye n'ibindi, kandi mwabibongera mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Nuko rero bene Data, tuzagira akandi kanya nyihanganire, kuko nagize intege nkeya nk'uko rero nababwiye. Ubwo tuzongera akandi ndibwira ko rwose kuba bidufashijemo muri iyi minsi ko yabiteguye, tugiye kongera no twimbika dukurikirana ndetse n'ubwo ubutumwa bw'Amarayika wa gatatu, nk'uko ari wo mu butumwa bw'igihe cya nyuma tugezemo, turushaho kubisobanukirwa. Mwongere tuzirikane yuko nabwiye ko Satani ngo azakora uko ashoboye kugira ngo ubutumwa bw'Abamarayika batatu ntibuzumvikane uko bikwiriye, kugira ngo abenshi bazagira bizababere ikigusha, ntibazasobanukirwe n'icyo ubutumwa bugamije, niyo icyo bugomba kugira. Ni ngombwa n'umutego Satani yateze, arizo mpamvu kugeza ubu ngubu abenshi kuri bo bagenda batari kubona neza ikimenyetso igishushanyo cy'inyamaswa ndetse n'ikimenyetso cyayo, ugasanga benshi ntabwo bari kubisobanukirwa. Kandi cyane abagombye gutanga umucyo, ikintu bongera bayifata umwanya rwose babisuzume kugira ngo bashobore kuvuza impanda igihe gikwiriye, uko umwana bari nk'abarinzi nyakuri. Mwere Data rero mwe muri kumurikiranye rwose, nanjye ndabashimira rwose, mugumye kubafasha aho muri Imana yo mu ijuru iturebera twese icyarimwe, igumye kubaha imigisha uko bikwiriye. Isabato nziza, ubwo tuzongera nzanyira amategurize kandi kanya twongere tukomeze. Imana ibafashe.